muraho neza kandi murakomeye nka mukomeje gukurikira yutubi cano yanjye iyi nzu mbazaniye ni inzu yihariye nkuko mubibona iyi nzu irakodeshwa iri nyamirambo irimo n'ibikoresho iri hano muri beneri ahantu heza cyane murabona ko ifite parikingi yisanzuye ahantu hatuje hameze neza cyane kandi y'akarusho nuko ari inzu ifite ibyumba bitatu dushe na tuwarete ebyiri ibyo byumba bitatu byose birimo ibitanda urabona ko ni ahantu heza ufite ku izina buri kintu cyose hano gisangamo icyo uzana ni imyenda yawe ahangaha turakwishyura urishyura amadorari magana atanu yonyine amadorari magana atanu yonyine ni ukuvuga ngo ni ibihumbi bitarenze magana arindwi na mirongo itanu by'amafaranga y'u rwanda urumva ko ahongaho aba ari sawa cyane inzu ni iyi rwose urabona igikoni buri bikoresho byose birahari nta kintu na kimwe ugira ahangaha haba harimo muri aya mafaranga y'ibishingwe haba harimo ayaboyaresi ikintu wishyurira ni amazi n'umuriro ibyo ni byo wishyurira kuko ufite kashi pawa yawe na konteri yawe ibindi byose hano turabikwishyurira iyo ubishaka tugwa n'umuntu ugukorera amasuku buri gitondo ni karibu rero ku bihumbi magana atanu by'idolari i nyamirambo inzu yihariye ahantu heza hatuje ifite n'igikari ni ahantu heza rwose heza ho kwibera iyi nzu ikodeshwa irimo ibikoresho bya ariko umwihariko ntabwo dukenera umuntu umara umunsi umwe dukenera umuntu byibura umara amezi abiri kuzamura ni karibu nkawe ikaze niba umara ukwezi kumwe niba umara umunsi umwe ubungubu ntabwo tugukeneye dukenera umuntu uyifata byibura amezi abiri cyangwa amezi atatu niyo mpamvu ibiciro twabishyize hasi kora sabusikarayibu ujye ubona imari zose nshyiraho murakoze cyane